Yo wagiye. Dore indege yabo walayi yari iri hano. Yagenze. Ako tujya ahantu ku gipangu cyabo. Ntari. Hari ahandi batagera hari haruguru. Tugende ntari. Twajyana ariko birahenda. Ayé mi tèmi bá mi. Ntaragaruza nawe nashyirishije moteri. Ibaze ntaragaruza nawe nagurishije. Yaremye ibamo. Noneho ndagara. Karangiye. Umeze ute se chérie? Umeze neza. Amaso arimo. Reka turebe inyuma. Ni uyu nashakaga. Ni gute se noneho? Uhoraho ni icumi. Urarara ariko. Oya, kunkoraho byonyine Sha. ni icumi. Ayé mi tèmi bá mi. Kiriya. Ongera ongera. Kiriya biteze. Kamwe nangahe? 10. Turo ni bimwe. Gutera tubiri. Buri mpanga ariko. Ubwo ni be. Ko numva muhenze. Nta nubwo wenda nari umukiriya ariko n'ubutanaga umukiriya. Walayi umva se. Uyu nguyu ari kumpenda walayi. Ari kukubwira gute? Ngo agashoti kamwe ni 10. Wagiye none se walayi. Ibiraro babi. None se. Agashoti kamwe nangahe? 10 gusa. Ubwo se agashoti nangahe? Guhenda se. Uje nangahe? Nangahe? Sha. Kurara. Ndajya kugura uwo mu cyaro reka umwe w'1000. Mwihore mwese hamwe nangahe? Mwese hamwe nangahe? Noneho tubatwarire hamwe. Mwese hamwe nangahe? Nawe ngwino wegera abandi, ngwino wegera abandi. Uzi ko 100 harimo isambu yo mu cyaro. Wageze ukayigura ubu. Ngo ko ari isambu. Ngo genda ugure isambu. Genda ugure isambu iswerera urangiye. Ariko tuzakohereza neza. Kubera bazi. Uzajya uhora. None se 40, 40 40 akantu hano kano kanya bite umukubita 10 wigendera. Wabikoze? Aha ni mu muhanda. Ubonere mu nzu. Gira se nkakubitete nigendera. Ndakubite imana ntabireba. Yiwe. Unyishyure nigende. 100 100. Reka njye manze momo nimba ariko. Yewe uzi amafaranga ariho. 3200. Bitagura n'isigara mu mazi. Urarara. Isigara igeze kuri urwo. Njye mbwira tuzamuke direct. 40 40. Murahenda. Umva se. Ntabwo Ibiciro Ko yeza kuki muri ibiciro. Nari nzi ko ari ibyo kurya byahenze. None n'abantu nuko. twasigaye. Madamu cye njye kureba ko mbona icyo ndarandagaza. Bukamana. Ehe, Aho ngiye nuhareba wanyatsi. Urangira ukajya mu mazi iki? Urangira ukajya mu mazi. Tambuka, urugendo, fata urugendo. Yo basista banjye. turagira. Genda gato. Genda gato. Ababyeyi muri aba. Yegura, twivugane. Njye ntabwo nakwemera. Hato, hari ikintu umva. Aho agashahara kaje, agashahara kaje. Agashahara kaje. Chérie, rata ngwino twivugane. Agashahara kaje. None se chérie. None nangahe? Utire munguyaguya, utanguyaguye nangahe? 10. Uraba wanangaburiye ari iki? 10 uraba wanangaburiye. Ihangane senkani. Ndimo ndakubaza mani. Isambu n'umugore utwite. Urabona zifite gahunda mu None njyewe uyu nguyu ngiye gukina kumukoraho. Nanjye ariko bambwiye mwa. Ese ujye kureba baragira. Tubanze fata undi turebe ko wenda igiciro. Yego rati. Bagiye ariko icya mbere si amafaranga. Asoye ko ndakubwiye ko Icya mbere ni amafaranga. Ayo se we nta kintu navugana nawe bro. Reba ibyo bote wambaye. Icya mbere si Ariko reba inkweto nambaye, urebe niyo wambaye. Ariko ubu hari ikibazo si inkweto turayirara. Uri kureba inkweto. Gute umuntu ukora izamu? Nagurishije borune. Nagurisha borune banjye bama. Rwatendeye nyagutorwamo amaso. Ese uyu wavuye? Ese umuzamu ko yaraje? Hano ku mufuka. Hano hari zitamweze mutete. Byagenze ute? Burone so wa. Hano ni amafaranga. Iri soko se nimwe Amafaranga se ni ikibazo. Ese nyafite. Nanjye se aho nababwiye ntabwo muyazi. Mugeze no ku rwego rw'abazamu. Ariko umuzamu utagira amafaranga. Abazamu basigaye bamenya ukuntu nambaye. Ubura n'amafaranga. Ikintu kigiye gukora. Kuba wambaye gutyo se ushobora kuba wambaye ishyamba ariko nta mafaranga Yego rati. Ubwo Aho wambaye ngaho. nabi akaba Aho ngaho rwose. She what? Aho. Aho. Dore bose bamaze kuba dufatana. Ndamujyanye rwose. Niba yo nakubwiye afite turagenda, niba ntayo ufite Banga sura ibyo ni ibyo urabishinzwe. mbivuze. Wanze. Urabona Ese turavugana nawe ariko ubu unafite imbeho. Yes. urabona bamaze Ubu unafite imbeho. Noneho twebwe ikintu tugiye gukoresha sibyo? Tugiye gukoresha amafaranga. Twigendere. Amafaranga bya ari amafaranga. Mani mugabanye amagambo twumvikane. Kiriya kibazo gake bro. Twigendere. Nanjye nagupfumba tugashyuha. Aya agapfumba. Mani. Wasanga abana aribo bafite menshi babareba no mu Tujye ku murongo. Tujye ku murongo. Icyenda ni iruhande. Tujye ku murongo. Oya. Ngenda sinya. Wasanga nabo ngabo bambaye ibyangwe n'amafaranga bafite menshi. Kari agapantaro twabura. Iyi se baguhaga. Intambara ya make. Iyi bote y'irona Ipantaro ya papa idahenda. yambaraga mu myaka 35 akiri umusore. Nibugende ku murongo duhite. Ni Oya ahubwo dukora amarushanwa. Oya ntabwo imirwano Ariko ubu dushyize ku murongo koko. Okay. Ukora iki? Wowe ukora iki? Yewe icya mbere mfite imwe bose afite imwe. Nyine ni bose. Batoko. Noneho urutoki. Ukora izamu bose wowe ntabwo. Yewe mama mama kumwiba miliyoni 5. Urumva? Ehe, Kandi buriya papa- n'igisambo. Ibaze bafashe ndi kumwe nawe noneho. Ubanza Bahita bajya wumve. kuwukura. Uretse gato. Ibaze badufatanye noneho. Ariko si uyu mugore arambaza iki? Ubwo habyinga afite n'umugore. Madam, uretse ndacyari gushaka umugati ariko. Ehe, burya uri n'ikigabo se. Aya nese ugira ngo Reka tuza reka njye ntabwo tuza mu buryo bwa njya depanage bwo kwisayidira. Rero ntubyukira amagambo. Umva se. Mbese umugore wawe genda ntabwo hirya. tubanza twumva kwe. Umwihariye amagambo. Batokore. Okwe. Mfite business mu Buhinde. Ese birakureba. Umva rata wakira umva oya meme meme tubabwira. Dore rata gatekerezo nyuma. Bamuhembye. We n'abanyamagambo, we ntabwo Agomba wamuhembye. kwita 18. Arahenze. Nimwe kwita 18. Nizo membe rwa. Wende wewe. Ngende wigende. Memba nigende. Umva. Ma yanjye ngende. Gira nimero yawe. Andika zo 78. Mbanze nkore akazi nyuma. Aya boss yame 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 boss. Numero yanjye. Urumva ko Yewe amafaranga yanyu nsabya. mfite miliyoni 5 zanjye ku mufuka tugende. Ako wanzige Cyangwa urajyana nawe, ugende usobanure. umva wanzige. Umva ujya hano hino nkubwire. Ujya hano nkubwire. Kuko byogeshwa amase bari kunuka amase. Bari kunuka amase. Bari kunuka amase. Uyu n'amabote. Umva rata boss. Njye yanjye yanjye. Kuko mu Rwanda tukagira amabote. Oya bari kunuka amase. Nayaguha, nayaguha. We genda nayaguha zaraye. Yanjye muyambe muyambe. Wewe mugende. Njye muyambe nigende. Muyambe nigende. Natwe mwamuhisemo. Yamwahisemo nyine. Ehe, uburetse. Uburetse Dave. Ayanjye muyame ariko. Ayanjye muyame, ayanjye muyame. Ehe. Nanjye nditorera. Ayanjye muyame. Yes, yes. Ayanjye muyame. Twariyo nzobe yawe hirya. Ayanjye Twariyo uyame nzobe boss. yawe hirya. Ayanjye uyame. Eh, ayaguhe. Tumye niriri cyane. Ayanjye uyame. Ngo banyihorere ko. Tumye niriri cyane ngo banyihorere. Ayanjye uyame. Mu Buhinde sha. Ayanjye uyame boss, ayanjye uyame. Wande ku Ntabwo wancikisha inkoko nk'iriya ngo ucike gutyo gusa. Sigurase Wabonye icyana narindi cyari kugishoka bunyama. Bacyata kaburoti. Boss ikibo bwawe. Urabona naho umuzamu namujya. Umugabo ndagahamba umunyu umugabo natanga ni umuhogo. Ntabwo wanca gutama aya yanjye. Abantu bo mu Rwanda. Ayanjye uyame. Wowe urambuza icyana ukanzanaho ubwo Abantu bo mu Rwanda mugira amahane. Ayanjye uyame. Bandetse. Okay. Turafatanya ukwezi. Bandetse. Turafatanya.